abayobozi banyu impuguke n'inararibonye ibitekerezo byanyu tukakubariza ibibazo bizana umuturambye ikiganiro ubyumvute kuri Kate Radio. Ndabasuhuje ndabifuriza kugira umugoroba mwiza mwebwe mwahisemo KT Radio n'umwanya w'ikiganiro ubyumvute nk'uko mumaze kubimenyera muri aya masaha nitwa Ines nyina w'umuntu. Uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira ku gikorwa kidasanzwe twitegura mu kwezi kwa Nyakanga uyu mwaka. Murabizi ko twatangiye imyiteguro y'amatora, na amatora rero ateganijwe na amatora ya Perezida wa Repubulika ndetse n'ay'abadepite azaba guhera ku itariki 14 kugeza ku itariki 16 Nyakanga uyu mwaka. Gutora rero ni uburenganzira bwa muntu, amatora ateganywa n'itegeko nshinga aho rivuga ko ubutegetsi bw'igihugu ari ubw'abanyarwanda bakoresha ubwabo binyuze mu matora akorwa mu buryo butaziguye cyangwa se uburyo buziguye. Aya matora twitegura mu kwezi kwa Nyakanga azakorwa muri ubu buryo bubiri, tuzagira amatora ziguye n'amatora ataziguye. Ibyo byose muraza kubisobanukirwa muri iki kiganiro. N'uburenganzira rero bwawe kwitabira amatora, bivuze gutora cyangwa se no gutorwa ku mwanya wumva ushaka kwiyamamazaho. Ibyo byose muraza kubyumva muri iki kiganiro. Ushobora rero kuba ufite ikibazo, ushobora kuba utazi niba uri kuri liste yitora, ushobora kuba utazi aho uzatorera, ushobora kuba utazi uburyo uzatora, uzatora n'abo utazatora. Ibyo byose ushobora kwandika igitekerezo cyawe cyangwa se ikibazo muri iki kiganiro unyuze ku murongo wacu wa WhatsApp kuri 0788333 0100, cyangwa se ukanyura ku mbuga zacu nkoranyambaga. Dufite Facebook, dufite Instagram ndetse na Twitter bya KT Radio, ugatanga igitekerezo cyangwa se ukabaza ikibazo cyawe. Murumva iki kiganiro munyuze ku mirongo yacu yose ya FM cyangwa se ku rubuga rwacu rwa internet kuri www.ktradio.rw. Aho hose ushobora kuhanyura cyangwa se ukadownloading applications zitandukanye, ushobora kumviraho radio kuri internet ugahitamo KT Radio. Muri iki kiganiro turi kumwe n'abatumirwa bari buze kudufasha kureba uyu munsi imyiteguro y'amatora igeze hehe, haba ari kuri komisiyo y'igihugu y'amatora ndetse n'abaturage. Ahangaha buri wese amatora aramureba, umuturage usanzwe kugeza hahandi hasi mu cyaro nawe aya matora arakureba. Ndetse turaza kureba n'uruhande rw'itangazamakuru, ese abanyamakuru biteguye bate gutara no gutangaza amakuru ajyanye n'amatora. Reka nakire Jean Bosco Rutikanga, wiriho neza Jean Bosco? Murabona n'amahoro Ines. Yego, ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Yego, Jean Bosco Rutikanga akaba ari umukozi wa komisiyo y'igihugu y'amatora, akaba ari we ushinzwe amatora muri Nyarugenge na Gasabo. Muri iki kiganiro araza kutubwira ku myiteguro muri rusange y'amatora kuko ahagarariye komisiyo y'igihugu y'amatora. Ndi kumwe kandi na Albert Baudouin Twizeyimana. Albert, wiriho neza? Wiriho Ines. Ikaze mu kiganiro cyacu. Murakoze cyane. Albert Baudouin Twizeyimana akaba ari umuhuzabikorwa wa Pax Press ku rwego rw'igihugu. Uyu ni umuryango nyarwanda w'abanyamakuru baharanira amahoro. Akaza rero kutubwira ese abanyamakuru muri rusange, cyane cyane abanyamakuru batara bagatangaza inkuru babifashijwemo na Pax Press, bageze he imyiteguro, bageze he inkuru? Kuko ubu ngubu twavuga ko turi mu bihe by'amatora, kuko ngira ngo hirya no hino mu baturage ye hari abo abakandida bashaka kuziyamamaza bagiye bageraho babasaba ko mwabasinyira signature, no kuvuga ngo turi mu bihe by'amatora. Baraza rero kutubwira abanyamakuru uyu munsi uko batara bagatangaza inkuru zijyanye n'amatora. Iki kiganiro rero namwe murakigiramo uruhare, mutanga ibitekerezo byanyu ndetse n'ibibazo mwifuza kumenya. Mu gutangira iki kiganiro nagira ngo Jean Bosco mubanze mutubwire, turabizi ko turi mu bihe by'amatora nubwo hari bamwe bashobora kuba batabizi, uyu munsi duhere ku mategeko cyangwa se no amategeko n'amabwiriza biha uburenganzira buri wese mu gikorwa cy'amatora. Uyu munsi amategeko tugenderaho, amabwiriza tugenderaho ateganya iki muri rusange ku gikorwa cy'amatora? Murakoze. Mbanze kugira ngo mbashimire kuba muduhaye uyu mwanya nka komisiyo y'igihugu y'amatora, kugira ngo tubashe kuganira n'abaturage n'abandi bose batwumva kuri KT Radio
turashimira iki gikorwa kandi mukomerezaho. Mu byukuri rero ikintu cya mbere nagira ngo mbabwire tubanze twumvikane ko abenshi bashobora kubona komisiyo y'amatora ubu yatangiye guhura n'abantu hirya no hino bagatekereza ko aya matora ari uno munsi bayatangiye. Twebwe ubu nka komisiyo y'igihugu y'amatora tumaze hafi nk'imyaka ibiri aya matora ategurwa. Kuko iyo wumva ngo amatora arategurwa hari byinshi bisabwa, hariho ibyo dutanga by'ibitabo, hariho ayo mategeko n'amabwiriza agomba kugira ngo asohoke tuyubahirize. Kuko burya ntago ari ukuvuga ngo umuntu arabyutse mu gitondo agiye mu matora. Nkuko rubivuze rero hari amategeko n'amabwiriza bigenga amatora nkuko mwamaze kubyumva. Mbese reka mbanze mpere ku matora nyirizina ateganijwe muri iki gihe amatora akomatanije. Muribuka ko icyo ari igitekerezo cyatanzwe na perezida wa komisiyo y'amatora. Abanyamakuru mumubajije avuga ko abona ko ibyiza ari uko amatora yahuzwa, yaba amatora ya perezida wa repubulika, ya nyakubahwa perezida wa repubulika n'amatora y'abadepite. Icyo gihe cyari icyifuzo. Icyo nshaka kubereka uko byose bigenda mu mategeko n'amabwiriza. Amaze rero ku cyifu ni icyifuzo, nyuma yaho byaje gushyikirizwa ubuyobozi bw'igihugu. Ni ukuvuga ngo inama y'abaminisitiri yaje kuyishyikirizwa, noneho n'umushinga w'itegeko uza kuwemeza, kabineti iza kuwemeza. Imaze kuwemeza bijya mu nteko ishinga amategeko. Niho batangiye ko kureba ese kuko niba bifite ishingiro, niyo mpamvu byagize aho biza kwemezwa ko amatora agomba guhuzwa, amatora ya nyakubahwa perezida wa repubulika n'amatora y'abadepite. Icyo ni nk'urugero mbahaye rugaragaza ko komisiyo y'igihugu y'amatora itazinduka ngo tugiye gukora amatora, byose bigendera. Ni ukuvuga ngo rero icyo gihe ihuzwa ry'amatora ya nyakubahwa perezida wa repubulika n'abadepite byagombye ko hajyaho n'amategeko n'amabwiriza bitandukanye kugira ngo ibyo byose bizashyirwe mu bikorwa. Ni ukuvuga rero kugeza iki gihe kuba komisiyo y'amatora yaranasohoye gahunda y'amatora, ni ukuvuga yayisohoye kuko hari amategeko n'amabwiriza bigenga aya matora akomatanyije, byageze aho amategeko arasohoka mu igazeti ya leta. Noneho kugeza uno munsi amategeko yose, yaba ayo kwikosoza kuri lisiti y'itora nubwo twari tubiyafite, yaba uko amatora azakorwa n'abantu bazabigiramo uruhare n'abakorerabushake bazayayobora, ibyo byose amategeko yashyizwe hamwe. Ubu mu by'ukuri kuba dutangiye kujya no mu baturage nuko dufite amategeko n'amabwiriza, nk'uko muza kubibona muri iki gitabo. Amabwiriza ya komisiyo y'igihugu y'amatora nayo nk'uko muyabona nimero 001 24 yo ku 19 z'ukwa kabiri 2024 agenga amatora ya perezida wa repubulika n'ay'abadepite yo mu mwaka wa 2024. Ni ukuvuga ngo ubu icyo tugiraho dufite ayo mategeko n'amabwiriza. Ni ukuvuga ngo nibyo mwahoze mutubwira tuza kugeraho, yaba abantu barimo gusinyisha kugira ngo babone ba bantu 600 mu gihugu hose, ni ukuvuga ngo nabo hari amategeko abagenga, hari amategeko n'amabwiriza barimo kugenda bubahiriza. Yego, turaza kuza kubireba ibyo byose. Nagira ngo Albert Baudouin atubwire abanyamakuru ba Pax Press cyangwa se abanyamakuru muri rusange, urabona bari mu mwuka w'amatora, bamenye ko twatangiye ibihe by'amatora cyangwa se dutegereje wa munsi tuzajya kuri site z'amatora twagiye gutera ibikumwe mu gihe twatoye. Ubona inkuru zitegura abaturage, zitegura iki gikorwa cy'amatora anakomeye kuko ni amatora akomatanije, abo baturage abanyamakuru umwuka ubarimo. Murakoze cyane nese. Ngira ngo abanyamakuru urabizi ko bahora ko tuvuga ngo bahora ku murongo. Umwuka ubarimo basomye amategeko, basoma amabwiriza, baranahugurwa. Wa mugani uko rutikanga bivuga, n'abanyamakuru ntago batangira amatora uyu munsi, bayatangira mbere
kuva amategeko icyifuzo cyo kwitegeka kujya henduka gitangwa abanyamakuru bakomeje kugikurikirana barahugurwa bahabwa amabwiriza uko agenda asohoka n'amategeko asohoka kugeza ubu ngubu abanyamakuru bari ku murongo wenda icyo navuga nuko abanyamakuru bamaze kumenyeshwa ko mu by'ukuri bari mu bihe bidasanzwe kubera ko amatora tuyafata nk'ibihe bidasanzwe noneho cyane cyane twebwe tubwira abanyamakuru bo mu Rwanda tubibutsa ko ari ibihe bidasanzwe cyane kubera ko mu by'ukuri umunyamakuru wo mu Rwanda biba bimugoye kuko umunyamakuru wo mu Rwanda asabwa gutora kandi ni ukuvuga no kwerekana amarangamutima ye n'aho ubogamiye akanasaba gutangaza inkuru atabogamye yego ibaze nawe uraza no kutubwira n'akantu ko kujya mu mashyaka ndutubaza ukavugaho nibwa ni wa navuga ko ari kwa kwihambira k'umunyamakuru wo mu Rwanda kuko njya ntekereza kare nazo nganda na mugenzi wanjye mbwira nti ibaze nk'ubu ngubu usinyiye umuntu umwemerera kujya kuba umukandida byanze bikuzi ni ukuvuga ngo ushyigiye kusobanura no kuzamutora ariko warangiza ukabwira abanyarwanda uti ngo wese atore uko umutimanama w'umubwira ni ukuvuga ngo uri umunyamakuru ufite aho wabogamira watorera ariko ntufite uburenganzira bwo kuwakamamaza cyane cyane mu gitangazamakuru ni umusaba ukomeye rero ariko mu by'ukuri abanyamakuru babihuguyemo bahugurwa ko bagomba kugaragaza ko kutabogama ko bashobora kugira amashyaka babogamiraho ko bashobora kugira abakandida babogamira bakanabatora nkuko n'abanyagihugu ariko bagakomeza kuba kugaragaza ubwo bwigenge bwabo ku kutabogama kwabo mu by'ukuri rero ni umwitozo ukomeye tubwira abanyamakuru turavuga ati uri umunyamakuru ugomba gukora itangazamakuru utabogamye ntaho ubogamiye ukagaragaza ntugaragaze ko hari ubogamiye ariko nanone ukaba umunyagihugu ni ukuvuga ngo bigoye umunyamakuru wo mu Rwanda gukora inkuru nk'ukora aya matora ariko byo uri umunyamakuru w'umunyamahanga gukora inkuru kuri aya matora kuko we aba ashaka inkuru ni ukuvuga umunyamakuru wo mu Rwanda muri iyi minsi ntabwo yakishimira ko urabizi ko iyo amatora arangiye nibwo tugomba kuvuga ngo dutegereje noneho inkuru bya zindi za tugiye gutwika kuko hagiye hari abagiye kujurira hari abagiye kwigaragambya hari abagiye kwamagana uwatowe n'ibindi ariko umunyamakuru mu Rwanda muri iyi minsi ntabwo yabyishimira we yishimira ko atangaza ashishikariza abanyarwanda gutora bagatura neza bakabarura hagahita hakurikiraho igihe cy'amahoro mu by'ukuri icyo gihe cy'amahoro urabizi mu itangazamakuru ryanyu n'iryacu igihe cy'amahoro nta nkuru ziba zirimo nyinshi bifuza ko byatwika ritwika nyine bishya ariko twe umunyamakuru mu Rwanda nyine urumva ko afite inshingano yo gukora inkuru ishikariza abanyarwanda ko nyuma y'amatora no mu matora amahoro aganza kandi we akayibamo nk'umunyamakuru ibyo tubabwira ngo abanyamakuru bariteguye icyo tubakora ni ukubaba hafi no gukomeza gukorana nk'abanyamakuru b'abanyamwuga kugira ngo nyine dushobore ko gushikariza abanyarwanda ngo batore neza hanyuma hakurikira amahoro dukomeze dukore mu gihugu dutuyemo yego turaza kugaruka mu buryo bwimbitse kuri izo nkuru zigomba gukorwa no gutangazwa cyane cyane ko ushobora kubura umunyamakuru ugashaka gutwika koko mu nkuru z'amatora hagashya atari ukuvuga ko ari ibyo kuri social media kandi koko bikabyara ibibazo nagira ngo Bwana Jean Bosco mbere yuko n'abantu bamenya abakeneye gushaka ababasinyira kuri za candidature zabo banze mutubwire amatora iritora harimo amatora aziguye n'amatora ataziguye amatora ya perezida wa Repubulika n'amatora y'abadepite ibi bishatse kuvuga iki umuturage ahangaha umunyarwanda wumva radio arumva ko uruhare rwe cyangwa se icyo azakora aya matora ahamureba ni hehe murakoze iki ni ikibazo cyiza kandi numva twakagombye n'ubundi no guheraho bwa mbere iyo tuvuga amatora ya nyakubahwa perezida wa Repubulika n'ay'abadepite ni amatora akomatanije ni ukuvuga ngo ayo ni amatora ataziguye amatora ataziguye ni amatora umuntu umuturage yigendera ku giti cye akajya gutora amatora rero amatora rero aziguye yo ni ukuvuga ngo ni ya matora utuma abo witoreye kugira ngo baguhagararire ataziguye ni ukuvuga ngo nta guca ku ruhande kugira ku ruhande ataziguye niyo ni nayo mpamvu ngira ngo ayo ataziguye ari nayo mbaza guheraho ni ukuvuga ngo kuva ku matariki dufite amatora kuva ku matariki 18 15 na 16 Nyakanga iyo tuvuga ku itariki 14 ni ukuvuga ngo ni amatora yaba ya yandi nababwiye ataziguye
ni ukuvuga ngo ni amatora ya Perezida wa Repubulika n'abadepite 53. Ayo rero ku itariki 14 ni abantu batuye amahanga babandi twita ba diaspora, kubera ko twebwe iyo ari ku manywa bo baba basinziriye. Ubu rero ni ukuvuga ngo bo bazabanza gutora ku itariki 14 batore Perezida wa Repubulika n'abadepite 53. Rero ndashaka kugira ngo aho tuhumvikaneho. Bwa mbere ndashaka kubanza mbereke ubundi mu Rwanda tugira abadepite bangahe. Icyo ni cy'abantu babukwiye kubanza kumenya. Tugira abadepite 80. Yego. Abo 80 ni ukuvuga ngo batorwa mu byiciro bitandukanye. 53 bazatorwa n'abaturage bose. Ni ya matora ataziguye. Ni ukuvuga ngo rero bishaka kuvuga iki. Ndabaha urugero bw'amatora uko azaba ameze. Ni ukuvuga ngo bwa mbere mbanze mbabwire ko ku rupapuro Perezida wa Repubulika azatorerwa ku rupapuro rw'umweru. N'isanduku nayo izaba ari umweru. Ku matora y'abadepite bazatorera ku rupapuro rwa kake. N'isanduku ifite umufuniko w'umukara hejuru n'umweru hasi. Ni ukuvuga ngo rero icyo bishaka kuvuga ni iki. Abo badepite 53 baturuka mu bakandida bigenga no mu mashyaka ya politiki. Ndabaha urugero, mu minsi ishize mwabonye ko amashyaka arimo guhura uko barahura buri munsi bagashaka urutonde rw'abakandida bazatanga muri komisiyo y'igihugu y'amatora. Bahaye nk'urugero, hari mu minsi yashize mwabonye igihe umuryango RPF uhura warahuye barangije batangaza umukandida bazatangaho ku mwanya wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Bavuga ko ari umukandida bazatanga ari nyakubahwa Paul Kagame. Noneho bahita banatangaza urutonde rw'abantu bazashyikiza komisiyo y'amatora ho abakandida ku mwanya w'abadepite. Ni ukuvuga ngo icyo gihe RPF yatanze hari urutonde bazazana, ntabwo baratangira kurutanga kuko kandidatire ntabwo ziratangira gutangwa. Ariko bo babaye bategura urwo rutonde. Ni kimwe n'andi mashyaka nayo ubu mu minsi iri imbere muzumva yahuye PSD, PL cyangwa Green Party cyangwa n'abandi. Green Party ngira ngo yamaze gutanga umukandida ku mwanya wa Perezida. Ariko ntago barategura urutonde ngo wenda barutangariza abanyarwanda ariko bazaruzana muri komisiyo y'igihugu y'amatora. Hari rero ibyiciro bibiri muri abo bakandida muri ya myanya 53. Hariho amashyaka ya politike atanga abakandida ku mwanya w'abadepite. Ni ukuvuga ngo buri wese batanga abantu bagera kuri 70-80 urutonde rw'abantu 80. Noneho ni ukuvuga ngo hakaba n'abakandida bigenga. Ni ukuvuga ngo rero urwo rupapuro rw'abantu abadepite 53 ruzaba ruriho ibyiciro bibiri. Amashyaka ya politike avuga ati RPF, PSD, Green Party, PPR, noneho hakajyaho n'abakandida bigenga. Nuvuga ngo abakandida bigenga ho tuzaba tubona amafoto yabo n'ikirango cyabo. Noneho n'amashyaka nayo niba ari Green Party izashyiraho niba ari ishyaka cyangwa ikirangantego cyabo bashyireho. Noneho imbere ni ukuvuga ngo nutora ni ugutora hamwe honyine. Niba ari RPF izashyiraho icyo ikirangantego cyabo, noneho imbere hajyeho akazu. Ni ukuvuga ngo rero kuri urwo rupapuro rw'abadepite hazaba hariho abatanzwe n'amashyaka ya politiki azaba ari aho n'abakandida bigenga. Uhitemo ahantu hamwe honyine.
kuko niwavuga ngo ariko ngo njewe wenda ndi RPF cyangwa di Green Party cyangwa di PA reka ntere hano no kumukandida wigenga reka nongere nte kuko nutora hano babiri bizaba bigize bite bizaba bibaye impa no guhitamo hamwe ni kimwe ni ukuvuga ngo rero aho urumva urwo rupapuro nibabandi bazaba batora uzabona amajwi menshi wenda turaza kubigera uzabona amajwi menshi ni uzatwara imyanya myinshi ariko ubonye 5% arengaho ni babandi bumva babonye umwanya umwe cyangwa imyanya ibiri cyangwa imyanya itatu n'umukandida wigenga arasabwa nibura kubona 5% 5% y'abaturage batoye ni kimwe urwo rupapuro nkuko ndubabwiye ruzaba rumeze nk'urupapuro rumwe nababwiye rwa president wa Republika abaturage nabo bazaje gutora no kuvuga ngo hazaba hari noneho nkuko wabyumvishe Green Party yatanze umukandida ntagariko baraba bakandida no kuvuga mu mashaka yabo bagize bate ba propose ko aribo bazatangaho abakandida nibamara abazamara kwemerwa rero nka na komisiyo y'igihugu y'amatora biko bigize ba bujije ibisabwa no kuvuga ngo tuzajya kubona tubone niba RPF yatanze Paul Kagame cyangwa Green Party yatanze Habineza Frank no kuvuga ngo icyo gihe imbere hazaba hari ifoto ya nyirubwite noneho imbere yaho hari akazu ugomba guhitamo aho ho turabyumvikanaho no kuvuga ngo rero n'abakandida nabo bigenga nabo bazaba bafite ikirangantego cyabo n'ifoto yabo imbere yaho hari akazu ugomba guhitamo no kuvuga ngo icyo dusaba umunyarwanda no guhitamo hamwe honyine ikindi nacyo nagira ngo mbabwire amategeko n'amabwiriza byacu bivuga ko ku mwanya wa president wa Republika huko mubibona igihe kandidatire kwakira kandidatire biteganyijwe ku itariki 17 z'ukwa gatanu kugeza kuri 30 z'ukwa gatanu no kuvuga ngo ku mwanya wa president wa Republika umukandida nubwo yaba yaratanzwe n'ishyaka rya politiki niwe uzizanira kandidatire muri komisiyo y'igihugu y'amatora nubwo waba waratanzwe n'ishyaka ugomba kwizanira kandidatire ariko ku mwanya rwa rutonde rw'abadepite ho ruzazanwa n'abayobozi babo nka secrétaire général akaba ariwe uruzana muri komisiyo y'igihugu n'umukandida wigenga ku mwanya w'abadepite yaruzana cyangwa agatuma bo bazarwizanira yego urakoze cyane Albert Baudouin nagira ngo utubwire ku kintu kirebana n'ubunyamwuga ku banyamakuru wari watangiye kukivugaho uvuga uti biragoye hari umunyamakuru kare wahoza ambwira ati namazaga nese uri muri heshyaka ati inesi imbere yuko ndi umunyamakuru ndi umunyarwanda uyu munsi hari inkuru zishobora cyangwa se zaba zarakozwe ubona zishobora kuba zabangamira amatora bitewe nuko wenda abanyamakuru batasomye aya mategeko n'amabwiriza bigenga amatora ku buryo wavuga uti hari impungenge z'uko bamwe koko bashobora kwamamaza cyangwa se kubogamira ku mashyaka yabo kurenza uko baba abanyamakuru hari experience mwaba mubifiteho ku buryo wavuga uti aha niho tuzagarurira wenda ndeka natangira mvuga icyo nakitigaruriro dushyiraho igaruriro dushyiraho nuko abanyamakuru tubigisha kabyite gukunda igihugu mu kinyarwanda byo biza kunyorera tubigisha gukunda igihugu nicyo twita mu gifaransa cyangwa mu cyongereza mu cyo twita social responsibility of journalist cyangwa responsabilité du journaliste no kuvuga ngo tubwire umunyamakuru ngo mbere yo gukora inkuru ubaze utekereze ku ngaruka zagira ku muryango wawe ku ngaruka zagira kuri bene wanyu ku ngaruka zagira ku banyagihugu utuyemo ibyo rero bituma mu by'ukuri umunyamakuru yumva ko inkuru zose akora zigamije kubaka igihugu atuyemo kirimo bene wabo kirimo abanyagihugu bene wabo kuko nawe ni umukunda gihugu n'umunyagihugu wawo ndi wavuga ati mbere yuko mba umunyamakuru ndi umunyagihugu ibyo ni inshingano ariko nanone tukaba dufite akazi
akazi kumenya makuru na akazi ndabwo kadusaba na uzimbe vuga akazi saba kutabogama kadusaba kurenga rimwe na rimwe imbibi za bamwe tukajya hejuru yabo tugatangaza inkuru tugahaburi wese ubwisanzure tukamuha uruvugiro cyangwa tukavuga ibyo yakavuze yatubwiye mu byukuri rimwe na rimwe bishobora gutuma wafuto nk'urimo kwamamaza cyangwa wafuto nk'urimo kubangamira amatora nabyo birashoboka ibyo rero nabyo ikibikumira nuko wa munyamakuru aba yabwiwe yahawe ya mirongo ngenderwaho yo kuvuga ngo ntugomba kurenga aha ntugomba kwamamaza mbere umunyagihugu wubahiza amategeko yo mu gihugu wubahiza amategeko amabwiriza yatanzwe na komisiyo y'amatora n'amategeko asanzwe mu gihugu cyangwa amategeko agenga itangazamakuru ngira ngo icyo bajeje ati harimo ababa barengera cyangwa bagwa mu gishuko nabo barahari barare kubera ko amatora ni igihe kidasanzwe ariko ni igihe gishobora kubamo opportunity yo gucuruza kubera ko ibitangazamakuru byemerewe kuba byacuruza mu kwamamaza abakandida byemerewe kuba byacuruza kuba kwamamaza gahunda z'abakandida byemerewe kuba byacuruza ku mashyaka ya politiki cyangwa ku banyapolitiki ubwabo cyane cyane iyo ari ibinyamakuru byigenga nk'ibi ngibi nta mabwiriza bifite adasanzwe yavuga ngo wowe nguraho umwanya uyu nguyu mwungane n'uyu nguyu ibyo bisaba gusa ibitangazamakuru bya leta mu bikorwa rero naringiye kukubaza ni se umunyamakuru ashobora guhitamo gukora ikiganiro n'ishyaka rimwe akaba ari ijyahoraho umwanya gusa ubwo yababogamye ntabwo yababogamye nta n'itegeko yabayisha ariko tubitekereje kuri bwa buryo bwa responsibility wareba niba tuvuge kamfate ko keti radio ihaye umwanya cyane ishyaka rimwe reka mfate urugero tuvuge ishyaka Green Party ariwe uza hano uyu munsi kuzagera kuri 15 z'ukwa karindwi nabwo wazareba ese nta bandi wimye umwanya ese ntabwo wakabije iyo mutima nama ya social responsibility iguha wa mutima nama w'umunyagihugu akavuga ati ese abandi babishaka niba ari amafaranga bo nabo bayazanye sinayafata ariko nawe wa mutima nawe ubabwira ngo uwuzuye amafaranga wese ntabwo ubutumwa bwe buhita ubwo ariko uko bumeze kose kuko ntabwo umukandida ashobora kuzaza avuga afite ibitutsi atuka abandi afite gusebanya cyangwa afite ingengabitekerezo zitandukanye ngo igitangazamakuru cyo mu Rwanda kibe cyamuha urubuga nabyo turabihugura abanyamakuru ko hari ibitekerezo bishobora kwimwa urubuga mu bitangazamakuru ariko nkuko nahoze nkomeje ngimbere none dufite itangazamakuru ryaguka dufite ibyo twita social media cyangwa digital media izo nazo zisabwa ko zagombye kugira social responsibility kubera ko twaze tureba n'ubundi turimo gukora monitoring y'ibiriho urarebye muri iyi minsi harimo batangiye kwiyamamaza ku rubuga nkoranyambaga ati save the date twaje ati natwe tuzahangana dore itariki n'iyi turahari mu by'ukuri ugasanga nabyo ni nyega ko ari uburyo k'umunyamakuru bwo kwikebura akabareba ati niba mu gitangazamakuru cyanjye kuri Twitter handle yanjye ndimo gutangira kuvuga ngo umukandida kandi akazi yamamaza ataniyamamaza mu by'ukuri nabyo ugasanga ari ku buryo buriya ni professional ari ubunyamwuga bukeya tubiranye makuru tuzakuma by'ukuri tuba hagati na hagati uravuze uti igikorwa cyo kwiyamamaza ntikiratangira nanjye kuko haraho nagiye mbibona ndavuga nti se kwamama kwiyamamaza byaba byatangiye uyu munsi Jean Bosco kuri kalendari y'amatora tugeze mu kihe cyiciro ni ibiki bigomba gukorwa uyu munsi ni ibiki biri gukorwa bitagomba gukorwa murakoze wenda mbere yuko njye no kuri icyo kibazo umbajije nigeze kubabwira uko hari amatora ataziguye amatora ataziguye ari abaturage bose nababwiye ko ku itariki 14 ari diaspora 15 ni mu Rwanda twese abanyarwanda tugahaguruka niyo nka ufite wese imyaka 18 hari igihe abantu bajya batekereza ngo abana bafite imyaka 16 ngo bafite uburenganzira bwo gutora bafite uburenganzira bwo gufata irangamuntu ariko atari ugutora gutora batangira mu myaka 18 ni ukuvuga ngo rero ku itariki 14 na 15 tuzatoranya kuba perezida wa repubulika na ba badepite nababwiye 53 ariko noneho ayo ni amatora ataziguye rero mu matora aziguye ku itariki 16 hazatorwa 30% y'abagore 30% ya 80 ni abantu 24 ni ukuvuga ngo rero bagabanyijemo bati ni ukuvuga ngo
buri ntara n'umujyi wa Kigali bafite ababa representa. Ni ukuvuga ngo mu mujyi wa Kigali n'abadepite bagenewe abadepite babiri, amajyaruguru n'abadepite bane, ahandi hose hasigaye na batandatu bakaba babaye 24. Nibo tuzatora, bazatorwa ryari ku itariki 16. Batorwe bazatorwa n'abagore, inama z'igihugu z'abagore kuva ku mudugudu kugera ku rwego rw'igihugu, hiyongereyeho njyanama z'imirenge. Abo ni ba bagore 24. Noneho nanone ku itariki 16 hazatorwa urubyiruko babiri. Abo babiri batorwa n'inama z'igihugu zabo kuva ku rwego rw'akarere kugera ku rwego rw'igihugu, aho bazatorera abenshi burya muzuko babahuriza i Kigali, bakababo uwo munsi ari naho abakandida babo biyamamaza imbere y'inteko itora. Ariko ba bagore 24 bamwe nababwiye nk'umujyi wa Kigali mbahaye nk'urugero uko ariho turi, bemerewe abagore babiri. Abo bagore babiri rero bazazenguruka mu turere tugize umujyi wa Kigali biyamamaza. Ni ukuvuga ngo rero nabo bazaba bafite urupapuro ruriho amazina yabo n'amafoto yabo. Umunyarwanda aba yemerewe uwo mugore kuva ku mudugudu CNF kugeza ku rwego inama y'igihugu y'abagore, kuva ku mudugudu kugera ku rwego rw'igihugu, bazatorera ku tugari twabo. Ni ukuvuga ngo agomba guhitamo abantu babiri cyangwa umuntu umwe bitewe, ariko nahitamo babiri barenze ni ukuvuga ngo bizaba bibaye imfabusa. Abo ni abagore 24, urubyiruko nabo baziyamamaza bo imbere y'inteko itora uwo munsi ku itariki 16. Batoremo abantu babiri ku rupapuro ruzaba ruhari, bo batore abantu babiri. Noneho ubwo urumva ko kugira ngo babe 80 hasigaye umudepite umwe wo mu bafite ubumuga. Umwe rero wo mu bafite ubumuga nawe ni ukuvuga ngo atorwa n'abahuzabikorwa b'inama z'igihugu ku mirenge, hakiyongeraho komite zabo no ku ntara no ku rwego rw'igihugu. Ni ukuvuga bo bazatorera kuturere. Ariko none batorera kuturere bo amajwi yose buri turere azahuzwa barebe umwe watsinze. Abo rero niyo matora nako nababwiye ayo ngayo naziguye, ni ukubera ko batumye ababahagarariye kugira ngo aribo bagira bate babatorere. Ni ukuvuga ngo n'ubundi baba barabatoye babizeye barabatumye bati muduhagarire muri iki gikorwa. Icyo rero warumbajije ngira ngo ngeho ni ukuvuga ngo rwose ibyo nibyo Budu yavugaga. Abantu tureke amarangamutima, aya matora tuyategure muzuko amatora yacu ari umunsi mukuru, ariko umunsi mukuru ugirwa no kugira ngo hari amategeko n'amabwiriza. Nimuze tuyubahirize, kuko ugasanga umuntu ngo ni wowe save the date agashyira itariki 16, komisiyo y'igihugu y'amatora ntiratangira, nta nubwo iratangira kwakira kandidatire, nta nubwo baratangira kwiyamamaza, wowe utangiye kugera. Ni ukuvuga ngo ubwo urimo kwica amategeko n'amabwiriza bigenga amatora. Ubu rero uno munsi igikorwa kiriho, twebwe nka komisiyo y'igihugu y'amatora twatangiye kujya mu baturage hirya no hino. Ariko noneho n'umuturage namwe banyamakuru mufite uburenganzira bwo kuba mwavuga igikorwa uko kirimo gukorwa n'iki, mugatangira gutangariza abaturage amatora ugihe azaberanye. Nk'ubu twebwe tumaze igihe tujya mu baturage tujya kubigisha uko amatora azagenda, uko bazitwara, ese ko bazaba bafite liste y'itora, liste y'itora yasohotse. Ni ukuvuga ngo uno munsi igikorwa kiriho. Hari igihe abakandida bigenga basinyishiriza abantu bashyigikira kandidatire zabo. Hatangiye igikorwa cyo gusinyisha abaturage, cyatangiye ku itariki 18 kikazarangira kuri 30 Gicurasi. Ni ukuvuga ngo ubundi baba kandida bigenga, yaba ku mwanya wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika, yaba no ku badepite, abakandida bigenga hari ibisabwa, ibisabwa kuba criminal record, hasaba icyemezo cya diplome n'ibindi, ariko hari ikintu basabwa kuba byibura bafite abantu 600 babasinyiye mu gihugu cyose. Byibura abantu
cumi na babiri muri buri karere. Urumva umukandida wigenga ibyo byose ntago yavuga ngo ndaje ngiye kuyobora ngiye kugira gute agomba kuba byibura afite abaturage bamushyigikiye berekana. Eh niyo mpamvu rero batangiye ubugusinyisha ba hari formulaire komisiyo y'amatora yamaze kubaha baraza akareba kuri Inesi akakuganiriza cyangwa Boudoué akagusaba ati nange ndimo gushaka kugira ngo nzabe umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika cyangwa ku mwanya w'abadepite ndagusaba kugira ngo unshyigikire. Kumushyigikira rero ni ukubyemera ukagira ute ukandika ugasinya ukanamuha irangamuntu telefone yawe n'irangamuntu byose akabyandika ukabisinyira. Ni fotokopi ndangamuntu cyangwa ni fotokopi oya kugeza ubu umwandikira kuri formulaire. No kuvuga ugashyiraho amatelefone yawe nyirangamuntu yawe uko aho ngaho abajya gusobanuriye ibyari. Iyo ugemeye rero nta kimwe. Na aho ngaho nyemerera utusobanurire. Yego kwa umunyamakuru. Bamwe bakiga ko umusinyira ku mwemerera ko azamutora. Eh none se ikintu kiriho no kuvuga ngo yisinyiye umuntu no kuvuga ngo ubuvuga uti njewe ndagushyigikiye no kuvuga ngo ushobora kumutora ariko nanone ntumutore kuko ikingenzi nuko wamusinyiye werekanye nye ko wowe umushyigikiye. Ikindi tugomba kumenya mujye mumenya ko umuntu yagiye mu bwihugiko uwe niwe n'umutima nama we niwe uhitamo. Aha ngana gira ngo Boudoué abanza tubwire mu nkuru abanyamakuru bariho bakora kubirebana n'izi signature ya 600 abakandida bigenga bari gushaka. Ese biri kubo biraborohera mu buryo ngiye kukubaza umuturage nk'uko waruvuze ngo kugusinyira abayumva ari ukugutora. Kandi hari abaturage baba bavuga bati jyewe umukandida nzatora ndamuzi. Yego. Barabyumva barabisobanukiwe ko gusinyira umuntu udategetswe no kuzamutora cyangwa se nta n'ikibazo wagira uramutse usinyiye umukandida wigenga kugira ngo yamamaze. Mbere kuko njyangira ngo kuvuga ngo nta kibazo yagira mu Rwanda ngo wese azi ko nta kibazo yagira amusakiye umuntu nkuko no gutora byagiye bigaragara ko hari abagiye batora abandi biyamaje nta kibazo bagira ariko nyine ku impungenge twaje tugaragazwa cyane cyane batangiye gusaka ayo signature ni ukuvuga ngo barakubaza ati jyewe ntago nagusinya kuko ntago nzagutora. Rero ngira ngo biragaruka kuri komisiyo y'amatora natwe abanyamakuru kubwira abantu ko uramutse wemerewe gusinya umuntu no kumwemerera ko ari umunyagihugu ari inyangamugayo kuwo mwanya wawe upiganirwa ariko bitavuze byanze bikunze ko nawe uzamutora no kuvuga tugenda wiyamamaze uzagushima azagutore ariko ngiye nkwemere ko nkubona nk'umuntu wakwiyamamariza uwo mwanya. Barahari batize formulaire barahari benshi barahari rwose batangiye kugenda nk'uyu mujyi wa Kigali bamaze iminsi bazenguruka kandi nta kibazo araza agasanga nka Boudoué wenda akamusaba akamusobanurira. Umuturage turi muri demokarasi. Yego. Turi muri demokarasi abanyarwanda rwose twebwe dukeneye kubana n'umuntu kumushyigikira kumushyigikira cyo kuvuga ngo niba ngusinyiye niho nzagutora. Ibyo byose araje umuhaye signature yawe n'ibyangombwa ubonye ko nkuko Boudoué abivuze neza ndakubona uko uri umunyarwanda ukwiye kugira ngo ube waba umukandida wigenga. Nibyo rwose ngira ngo ikindi bagaragaje abantu bagaragaza cyane ndahoze mvugana tuvuga ku bibazo by'urubyiruko komisiyo y'amatora ikwiye gusobanura imyaka ninde wemerewe kwiyamamaza ubudepite ninde imyaka iguhera ku myaka ingahe guhera ku myaka kwiyamamaza ubuperezida wa Repubulika kubera ko hari abayivanga ngo nimutubwire imyaka kugira ngo tumenye aho twiyamamaza. Ni ukuvuga ngo ubundi ku mwanya wa perezida wa Repubulika ugomba kuba byibura ufite imyaka 35 ku mwanya w'ubudepite ugomba kuba byibura ufite imyaka 21 kuzamura. Yego. Ibyo kuba warashatse nta birimo kuko aha ngaha hari umuntu neza neza wari wanditse ati none se kwa kizoriste zo kwiyamamaza byararangiye ese niba gutora bihera ku myaka 18 kwiyamamaza uri ingaragu mu badepite byakunda cyakunda uburenganzira bwe ntabwo babimubuza upfa kuba ufite imyaka 21 urabyemerewe noneho hakaba n'ibindi zaba wuzuje kuko hari ibyo bazagusaba bo kugira ngo utange kandidatire kuba utarafunzwe kuba uri inyangamugayo
kuba ni ukuvuga ngo ni ibyo ngibyo rwose bagusaba ntago kuvuga ngo uri ingaragu cyangwa warashatse ibyo oya ukugomba kuba uri député kugira ngo wiyamamarize ku mwanya wa député 21 ku mwanya wa président wa République 35. Yego uyu mubare abantu 600 mu gihugu hose bwana Albert ntihari aba baragaragarije itangazamakuru ko uyu mubare ari mwinshi aba bantu ari benshi cyane cyane ku bakandida bigenga kugera mu turere twose n'abantu nta nubwo bubazi kuzasaba abantu 12 muri buri karere ntihari abagize impungenge ko batazabageraho urakoze kare twaza tuvuga gutyo cyo kibazo twa tukiganiraho ari umwe mu bayobozi atubwiye ati sheria ni sheria nubwo ngo itegeko ni itegeko no kuvuga mu byukuri izo munyenge ziragaragara ariko zagaragaye itegeko zamaze gusohoka haravuga ati ese uwe yameza kuba president republika asabwe 600 niwe yameza ubudepite asabwe 600 icyo bavugaga abantu bavuga ati ni buri yamaze ubudepite bakoze kugabanya kabiri ariko hari umuyobozi wadusobanura ariko ziko mu badepite uwe yameza ubudepite wese asaba gusimbura ashobora gusimbura president republika kugusha ko yameza ubudepite ukaba nka president w'inteko waturutse epfo yongiyo kare president agasimbura president wa republika igihe cyose yabitubwiye turabyumva mu byukuri ariko bavuga bati ikintu kiza ngira ngo nabonye abantu bishimira no kuvuga ngo abantu 12 mu karere nubwoshwa abantu 12 muri buri karere na abantu 636 nibura uko turi 30 none abandi 440 abantu mu karere kamwe birashoboka nabyo birashoboka ni mu byukuri ibyo biroroshye bisa niborohera ariko icyo bavuga impungenge yavuga ati 600 ku mwanya wa president na 300 ku mwanya w'ubudepite ati ni kuri bo bavuga ko ari byinshi ariko tujye kubyarasohotse bamugana usibye nuko byasohotse erega tujye tureba no kuvuga ngo namabwiza n'amategeko n'amategeko abantu 600 ku mwanya wa president cyangwa ku mwanya w'abadepite sinumva impamvu bavuga ku mwanya wa president cyangwa ku w'abadepite kuko buriya ni urwe ni inzego zitandukanye kandi inzego nkuru z'igihugu ni ukuvuga ngo rero iyo bagusabye abantu 600 nkabo bandi nabo banavuga ngo abantu 600 ni benshi ni ukuvuga ngo rega ufashe ugiye gufata responsibility y'igihugu cyose ugiye kuvuga ngo ndashaka kuba umudepite udahagarariye kanaka uhagarariye abanyarwanda bose ngiye ndashaka kuba perezida wa republika uhagarariye abanyarwanda bose byibura kuko abantu 12 mu karere nk'uko Bodu yabivugaga mu by'ukuri 12 wa ni bake cyane mu ahantu hari abaturage 40,000 ingaye ni ukuvuga ngo wababona abandi nanone ushobora kubona mu karere ntabwo bagukondisiyona ngo bakubwire mu karere niyo wabona 300 niyo wanarenza 600 twebwe komisiyo y'amatora n'icyo isaba abantu 600 byibura abantu kandi mu karere ngira ngo niba itegeko ndisoma neza ugiye nko mu karere ka Kamonyi ukajya mu murenge wa Rugarika ukaba mu kagari ka runaka ushobora kuba 12 bose ukavana mu kagari kamwe biremye apa kuba ari akarere kamwe reka twihuse kuko ni minota nayo iratwihutana turebe kubirebana na liste y'itora kubijyanye no kuvugurura liste y'itora kuko buri munyarwanda wese wujuje imyaka 18 uraza kutubwira niba ari buri munyarwanda wese wujuje imyaka 18 ufite irangamuntu agomba kuba ari kuri liste y'itora ubu buri wese yakagombye kuba yireba kuri liste y'itora murakoze cyane bwa mbere nagira ngo mbabwire liste y'itora iri mu gihugu hose mu midugudu irimo gukosorwa ni ukuvuga ngo turakoresha impapuro n'imigereka kugira ngo dukosore abantu babimure cyangwa babashyire ku rutonde ariko nanone komisiyo y'igihugu y'amatora yashyizeho uburyo nanone ushobora kwireba ukaniyimura kuri liste y'itora akanyenyeri 169 urwego ibyo birimo gukora ku bantu benshi ariko noneho burya ndagira ngo mbabwire ikintu cyitwa liste y'itora ni nacyo nicyo gikorwa kikomeye cyane dusabira abanyarwanda kugira ngo bakomeze bajye kuri liste y'itora mu midugudu n'abandi biyimure kuko ubundi nicyo kigaragaza uko amatora arimo gutegurwa neza kuko burya ahenshi muzajya kumva mwumve liste y'itora yapfuye hirya no hino ariko twebwe mu Rwanda cyane cyane liste y'itora tuyishyiraho ingufu kuko nicyo kimenyetso kigaragaza ko amatora arimo gutegurwa neza turakangurira rero abantu kugira ngo bajye kwireba ku mudugudu ushobora kuvuga ngo jyewe sirigeze nimuka
mva muri uyu mudugudu ariko byibura genda urebe umukorera busake akurebere ukuri kuri seitora niba cyangwa unabishaka ukoreshe akanyenyeri 169 urwego wirebe ko koko utuyaho kuko byaba bibabaje ku munsi bakuzaniye seitora bawo kugereje mu mudugudu ntugene ngo wikosoze ukazagiza ugacikanwa nabyo wajya gutora ugasanga nuri kuri liste y'itora turabakangurira kuko liste y'itora iri mu midugudu kugeza ku itariki 5 z'ukwa gatanu ni ukuvuga ngo umunyarwanda wese akwiye kugenda yirebe nabo wenda tuvuga ngo hariho abakubwira ngo niyimuye kuri nakoresheje akanyenyeri 169 urwego bibaye na byiza uri mu mudugudu nko kucyu nko kwa gatandatu ku munsi w'umuganda wareba koko uko no kuri urwo rutonde uriho kugira ngo kuko ugikorana buhanga hari igihe ushobora kugira ngo wenda byagiye wenda hari uko byagenze wenda message itagiye ibyiza nitugerageze twikosoze kuko niba nge nari ntuye hano muri Nyarugenge ejo nkajya gutunkaza nk'abantuye Kicukiro nakagombye kugira ngo niyimure nerekane ko ntuye muri Kicukiro murenge Kagarama wakagara kanaka n'umudugudu uyu nuwe kugira ngo nanjye bizanyoroye no kuvuga ngo nuwaba yakoresheje uburyo bwa telefone akanyenyeri 169 urwego ajye kureba neza niba ibyo yakoze koko ari byo kuri liste wenda kuko wiyimuyeho hari igihe udashobora kubibona kuko ubuvuga uti natoreraga aha nagiya ariko niba uwo munsi wiko warebye ukasanga uracyatorera hahandi kandi niho gituye ntago byakubuza mu mudugudu wakuzaniye liste kugira ngo urebe uko koko uriho n'imyirondoro yawe ariyo hari umuntu wanditse ubutumwa buhita buma igitekerezo ati nese kubijyanye no kwiyamamaza jyewe ndindorerezi nzareba aho biyamamaza ntore ijambo indorerezi mu matora risobanuye ikintu gikomeye cyane kubijyanye n'indorerezi z'amatora uyu munsi bimeze bite ninde we ese buri muntu wese ubishatse ashobora kuba indorerezi cyangwa se nabyo hari ibigomba kuzuzwa ubundi kugira ngo ubindorerezi bwa mbere urabisaba nubu mu minsi iri imbere bazatangira ubu ababishaka barabisaba kuko ari igihe abantu batekereza ko abantu batangira kubindorerezi ku munsi w'amatora ariko nubu wabishaka yabisaba kuko ubu agomba kureba ko koko twebwe twinjiye mu matora uburorerezi bwatangiye ubu bwatangiye ni ukuvuga ukareba ese barigisha abaturage ese abaturage barabyumva ese amategeko n'amabwiriza agira mbese aba barimo gusinyisha nta ngorane ntaki ni ukuvuga ngo ibyo byakora ariko ubundi urabisaba ubisaba ku muri komisiyo y'amatora bagaguha icyemezo cyuko bakwemereye kuba indorerezi ariko harimo n'amashyaka ya politiki cyangwa n'abakandida bigenga bashobora kugira gutyo bakavuga bati twebwe turashaka ko abo tuzagira indorerezi urwo rutonde barushyikiriza komisiyo y'amatora hakiri kare kugira ngo ibirufite ibemerere ko umuntu yabaye indorerezi usibye ko umuturage nawe ashobora kuba indorerezi kuko niba ugiye gutora nawe ushobora kubura aho ngaho ureba uko amatora arimo kugenda kuko umuturage nawe afite uburenganzira akaba yagira inama yajya kuko twebwe mu matora yacu abantu bose inama zabo ziba zikenewe ariko kugira ngo ubingere indorerezi ujye mu cyumba cy'itora ukurikirana uko amatora agenda ugomba kubisaba urakoze cyane ubutumwa bugufi ni 0788330100 mukoresheje WhatsApp ati Ines wiriho neza ikigaragara cyo nuko abanyamakuru mukunda kubogama cyane cyane iyo bije mu matora nibihura na social media abantu ushobora gusanga aya matora baza yakoresheje ikijambo kiremereye cyane reka nihorere ikiremereye reka nyibaze abambodwa uyu munsi abanyamakuru b'abanyamwuga biteguye kuzatangaza cyangwa se kuzahabate abaturage amakuru ya nyayo ku matora cyane cyane ko hazaba hari andi makuru abica uburyo bwo gutora nk'ibyo byatangiye byo kwiyamamaza hashobora kuzaza n'ibindi bamwe bakaba banatukana
umwagatuka mugenzi we cyangwa se ari umufana we cyangwa se yamukurikira abanyamakuru urwo rugamba ibyo bintu mwiteguye kuruhangana nabyo mute mu buryo bw'umwuka abanyamakuru ico tuzakora n'ukuba umuyoboro w'ibitekerezo byiza kuba umuyoboro w'abiyamamaza tukabaha umwanya bakavuga imigambi n'imigabo yabo myiza ariko abavuga ibibi ntago tuzabakundira ikindi tushinga kuzakora uwo muvandimwe avuze ngo abanyamakuru akunda kubogama birashoboka bijya bibaho ariko twebwe icyo nkabo turi kumwe muri Pax Press nuko tuzatangaza nkuko tukomeza kubikora tuzatangaza ibitagenda neza kugira ngo bikosorwe tugaragaze ibimenyetso kugira ngo bikosorwe hanyuma nibigenda neza tubivuge kuzavanga kuvuga ngo amatora yagenze neza dufite byinshi dushingiraho dufite ko tuzashingira ko umuntu yatuye mu bwisanzure ko tuzashingira ko hari umutekano aho yatoreye tuzashingira ko yashobora kuhagera tuzashingira ko wenda abafite umwe wo kutabona bahaye impapuro zandikishije nyandiko zabo za Braille imwe bashobora gusoma ibyo nitubona byose byubahirijwe uwatoye akaba yashobora gukurikirana urura ry'amajwi rigakorwa mu bwisanzure nta guhishahisha icyo gihe umunyamakuru bati amatora agenze neza yabivuze icyo gihe tuba dufite izo kriteria zo tuba dushingiyeho umunyamakuru yakoze akazi ke neza mu buryo bwa kinyamwuga ariko nanone iyo tukazasanga haramutse bibaye uretse ko ngira ngo mu Rwanda nta wifuza ko byaba kugira ngo wenda dutwike ngo tuba tuvuga ariko azaba kimwe muri izo kriteria zitubahirijwe tuzavuga tuti dore ikinyi cyubahirijwe ku buryo nk'abanyamakuru bafite amatora ntiyagenze neza kubera ABCD bitubahirijwe ariko izo kriteria twarazihuguyemo turacyazi tugiye tuziganiraho tuzitungwa n'ibitekerezo ku buryo tubona ngo byose byubahirijwe nka kriteria zagize ubwisanzure umucyo ibiki byabayeho tuzabitangaza nyaka rero ko mu by'ukuri uruhare rw'umunyamakuru ari urwo ngurwo nibyo nahoze mvuga abanyarwanda bagomba gutwumva ko turi abanyarwanda tugomba gutora hanyuma tugakora ni muri rwo zitabogamye yego inese aho hari icyo avuze kandi nibyo bagomba kutangaza inkuru batabogamye ndagira ngo nongere nsubiremo kandi tunabibabwire ubundi gutangaza ibyavuye mu matora ni prezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora ufite ubwo bubasha ntabwo umunyamakuru yavuga ati ngereranyije uko nabonye batoye Rwamagana oya itegeko ntabwo ribyemera ni prezida wa komisiyo y'igihugu y'amatora wenyine ufite ubwo bubasha bwo gutangaza ibyavuye mu matora icyo buduwavuze ni ukuvuga ngo tubanze twumve mbese aya matora n'ayabantu si ay'abanyarwanda ni twebwe amatora reba ni twe dukwiye kubigiramo uruhare kugira ngo agende neza umunyamakuru nawe ashinzwe kugira ngo arebe ibitagenda abe yabivuga kugira ngo igihe bikiri bikosoke noneho amatora abe ibyishimo by'abanyarwanda abe ubukwe kuko byaba bibabaje ugiye kuvuga ngo amatora ageze nabi ukagira ute kandi wowe nawe uri umunyarwanda wakagombye kugira ngo wegere erega uri kuri site y'itora ubonye ko hari ikintu kitagenda neza egera ushinzwe amatora umubwire utari ko biriya bintu mubikosore niko abantu bubaka sosiyete nyarwanda kuko ntabwo wavuga ngo ugiye kugira ngo byacitse ngo abantu bakubone ko byacitse gute icyo rero tugira ngo abantu babanze bumve uko aya matora twese tuyagiremo uruhare kugira ngo azagende neza buri munyarwanda wese afite urwo ruhare yego Jean Bosco Rutikanga wa komisiyo y'igihugu y'amatora muri rusange turi kumwe muri iyi minsi kuko ni gahunda twese itureba hari uwarumbajije kubirebana no kwiyamamaza tuzakora ikiganiro kirambuye kubirebana n'abakandida uko biyamamaza ibyo bavuga n'ibyo babujijwe icyo kizaba ikiganiro ku ruhande ariko ubu ngubu nagira ngo Jean Bosco mutubwire ku munsi wo gusoza kwiyamamaza niki gikorwa abantu batangire babishyire mu mutwe niki gikorwa haba ari ku ruhande rw'abakandida cyangwa se ku ruhande rw'abandi dusigaye ni ukuvuga ngo rero nk'uko twababwiye amatora yo muri diaspora azaba ku itariki 14 ni ukuvuga nk'uko twabibabwiye hano iyo mubona
kwakira kandidatire byo ubwo bizaba birimo gukorwa kwiyamamaza bizatangira ku itariki 22 Kanama kugera kuri 16 Nyakanga bishaka kuvuga iki rero Kanama kamera Nyakanga 22 z'ukwa gatandatu kugera 16 Nyakanga z'ukwa karindwi amen yego aho rero iki nshaka kugira ngo mbabwire ni iki ni ukuvuga ngo abanyarwanda bakwiye gutangira gutekereza ko uwo munsi wo kurangiza kwiyamamaza byarangiye yaba ya myambaro yaba n'ibirango byose bigaragaza uko kanaka agomba kugira gute gutora gutorwa mbese ariwe bizaba tuzaba twambaye uko tumeze no kuzabimanura cyangwa ikimanitse nko mu gihe bigomba kumanuka byose bizaba bimanuze ibiri kuri Facebook na Twitter ibiri kuri Facebook na Twitter nibyo tubwira nibyo nibyo ahubwo muzadufashamo nk'abanyamakuru byagikwiye kugira gute nabyo bikavaho kuko niba tuvuze ngo nta birango by'amashaka politiki cyangwa by'abakandida bigenga bigomba kugaragara ku itariki 14 kuko 16 bizaba byarangiye barangije no kuvuga ngo ni nka wa muntu uje w'umuturage cyangwa undi uje kuri site y'itora aje gutora akaza yambaye umupira w'umukandida cyangwa w'ishyaka twebwe tumusubizayo tumusubizayo kuko ugomba kuza nta kimenyetso na kimwe uje kugira ngo wihitiremo uwo wahisemo wakunyuze ni ukuvuga ngo rero nawe muzadufasha uwo munsi tugerageze cyane cyane nkamwe bagenzi banyu b'abanyamakuru mubabwire uko bakwiye kubivana kuri iyo Facebook n'ahandi hose no kuri WhatsApp ni ibyo ndetse ibyo ziriya nkoranyambaga zose mukoresha kugira ngo biveho twubahiriza amategeko kugira ngo amatora yacu azabe nta makemwa yego Albert uyu munsi niki wabwira abanyamakuru babara bari muri Pax Press cyangwa se nabandi banyamakuru muri rusange nari ngiye kuvuga ngo mu bijyanye no gutegura inkuru z'amatora ahubwo kuko ubu ngubu twageze mu bihe by'amatora uyu munsi bakagombye gukora iki bakagombye kwitwara bate kugira ngo aya matora azagende neza ngira ngo cyo navuga no abanyamakuru bakomere kubunyamwuga no kuvuga ubunyamwuga ukubahiriza amahame y'itangazamakuru ibyo bize kubahiriza social responsibility uko tubiganiraho no kuba abanyagihugu beza umunyagihugu mwiza yubahiriza amategeko ari mu gihugu iyo yamaze gutorwa kandi yemejwe yaba y'umuco cyangwa amategeko yanditse bakayubahiriza kuko icyo tugamije twese ni kugira igihugu gitekanye aho dushobora gukora itangazamakuru aho dushobora gukorera business zacu zindi birakwiye rero ko umunyamakuru nawe agira uruhare kugira ngo igihugu kigira amatora meza amatora agaragaza abayobozi b'igihugu batuma kiba stable kiramba mu mahoro yego urakoze cyane Jean Bosco umuturage ni iki wamubwira muri ibi bihe by'amatora umuturage nakurikirane ibiganiro ibi byose turimo gutanga ku maradiyo atandukanye icyo ni icya mbere yitabire inama n'ibiganiro turimo gutanga hirya no hino none ikindi nanone bikosoze kuri liste y'itora ikindi nanone twagira ngo tubabwire ko nta karita y'itora izakoreshwa mu matora ahubwo batangire bashake amarangamuntu yabo bayakomereho utayifite nawe atangire ayisabe cyangwa asabe igisimbura ariko aracyari umwanya basaba amarangamuntu ese za passport za permis njabona hari abazikoresha nk'indangamuntu bizakunda ariko irangamuntu ubundi dusaba ko ari irangamuntu cyangwa igisimbura irangamuntu ni ukuvuga ngo niba ari itegeko bigomba kubahirizwa niryubahirizwe nibazane amarangamuntu nibajya gutora bazagende kuko kugira ngo bakurebe kuri liste nuko bareba imyirondoro yawe niba ariyo noneho cyangwa ufite igisimbura irangamuntu ahasigaye ikindi nanone abanyarwanda bumve ko aya matora twese atureba hagize uwo babona utakira igihango cy'abanyarwanda babitangarize komisiyo y'amatora babibwira inzego zitandukanye kugira ngo abantu ejo hatazagira utuvangira
Ego urakoze cyane Jean Bosco reka mbashimire cyane kuba mwitabiriye ubutumire bwacu. Turashimira Keti Radio kuba mwadutumiye kandi na Bodwe pakse turabashimira kuko mudufasha muri byinshi cyane. Yego mbibutse ko Jean Bosco Rutikanga n'umukozi wa komisiyo y'igihugu y'amatora ushinzwe amatora muri Nyarugenge no muri Gasabo yaje mu kiganiro ahagarariye komisiyo y'igihugu y'amatora. Albert Bodwe namwe ndabashimiye cyane. Murakoze Inese ndabuze mbaye umunyamakuru wo wuzi yamamaza ndagura sinyisha reka ibyo tuzabiganira ikindi gihe. Albert Bodwe twizeye Imana n'umuhuza bikorwa wa Pax Press ku rwego rw'igihugu. Mbashimire namwe mwateze amatwi iki kiganiro. Ubyumvute nitwa Inese nyina w'umuntu, mugire ijoro ryiza.